Turi ku kibuga kiri mu kagari ka Kindama hano mu murenge wa Ruhuha mu karere ka Bugesera ni ku munsi wa 10 we kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi Kagame Paul bikomereje muri aka karere ka Bugesera nyirizina twahageze nka Flash FM twahageze nka Flash TV kugira ngo tubashe kubagezaho amakuru atandukanye y'ibere muri aka karere by'umwihariko mu kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi ngiye kuba mvugana n'abaturage tugare turebe ese baje kwamamaza Kagame kubera icyo ari bo bahisemo munyemerere nganire n'aba mama bari hano mama muraho neza muraho amazina yitwa nde ukabatse ndabujeneya waje hano uvuye muwe murenge murenge wa Kimwe wa Ruhuha uvuye mu murenge wa Ruhuha yego kubera iki waje gushyigikira Kagame rero nuko dukura reka tukaba tumukunda ngiraho mu buhamya bwawe uburyo yahinduye ubuzima bwawe gatoya cyane niki cyahindutse wumva sinaze kugendera mu nkweto none sinaze ngenderamo sinari kumva nagiye kubwoba kujya aho abandi bari ariko ndo umuryo aho abandi ni umukuru w'isibo yego rase ntabura kujya mukuru ujyanye n'imibereho noneho niki cyahindutse imibereho naho ndaho ubu mfite umwana uza kandi ndamurihirira ku giti cyanjye ibyo nibyo mushimira cyane nibyo mushimira cyane usa mutora ijana ku ijana urakoze kambagaye nawe mama nawe mama uraho neza umeze neza witwa nde uraho neza komera amazina witwa nde kubwimana marie waje uvuye hehe waje uvuye muri Ruhuha kubera iki waje hano rero naje gushyigikira umubyeyi wacu Kagame hari impamvu rero ituma umushyigikira iyo ni iyihe yampaye shusha kibondo aduha n'umuriro mbwira ubuzima wari ubayeho mbere y'uko ibyo byose ubibona bwari bumeze gute bwari bubi mu buhe buryo mbwira nyine uburyo bajya kugorwa n'ubu nari mfite umwana nta gikoma nabonaga arakima rero nicyo mushimira niyo mpamvu waje kumushyigikira uzamutora se nzamutora urakoze cyane ubwo ni ubuhe mupapuro inyuma y'abana muraho neza muraho muraho nta mahoro etiyeni nkuru nziza ndashaka ngo tuganire ho gatoya nta kibazo kubera iki waje hano mbere na mbere naje gushyigikira umukandida wacu wa FPR Inkotanyi kubera iki rero hari impamvu zumvikana impamvu zumvikana umukandida wacu ategereje ibintu byinshi bigaragara atari byo mu magambo urugero imihanda ibiraro amashuri udukiriro aho hantu hose bituma tugomba kumuguma inyuma ngiraho ubuhamya bugufiya bwawe bw'imibereho wari uriho mbere y'uko ibyo byose bibaho ubusanzwe ngenda umubaje mbere twakoreraga mu bikari by'abandi bantu bafite ubushobozi ariko twubakiye udukiriro ubu turi mu dukiriro umuntu wese arakora akiteza imbere ubwo nibwo buhamya nagwa kandi niteje imbere mu buryo bugaragara muri rusange nka Bugesera urayibona ute nyuma y'imyaka 30 FPR iyoboye ntabwo wayivuga ngo ubirondore Bugesera ya kera mbere y'imyaka 30 yari amashyamba ahari abaturage bari mu buzima bubi ariko urabona ko turakeye tumeze neza mama uraho neza uraho nitwa Kahirwa Angelique uruka mu kagari ka Kidama tubacuruza isombe muri Ruhuha icyanzanye hano rero ni ugushyigikira umukandida wacu Paul Kagame twebwe twarameshe inkoko niyo ngoma turiteguye ijana ku ijana kubera iki uzatora Kagame impamvu uzatora Kagame ubu usigaye nambara inkweto tutarazambaraga ikindi cya kabiri yatangiye mituweli umuryango wanjye wose kuko ndi umukene ariko ndamwemera yego ubwo ni bwo buhamya washobora kuduha nonaha bujyanye n'impinduka zabaye mu buzima bwawe njye impinduka zabaye mu buzima bwanjye icya mbere kera twarwaraga amavuje ari gutwara yakize ikindi cya kabiri ubu ndi guhumeka neza kubera Paul Kagame ndeba nambaye n'umwenda umeshe uyu ni Paul Kagame ubwo rero niyo mpamvu twaje kumushyigikira inkoko niyo ngoma ikindi cya
Kandi ari kwiga mu irerero. Ubugode wa mubaza azu no kuvuga igifaransa kandi nge ntakize. Ubwo rari cyo niyo mpamvu mushimira. Eh. Mushimira na mudugudu wacu watuzanye hano. Yaduhaye imipira. Aba rero ni bamwe mu baturage bo muri aka kare ka Bugesera bazindukiye hano baje gushyigikira umukandida wabo Kagame Paul urimo kwiyamamariza kuyobora u Rwanda mu myaka itanu yindi ikurikiye hiri imbere. Turaza gukomeza kubara namwe tubageza amakuru atandukanye kubera kuri iyi site ya Kindama. Murakoze cyane.